nushaka kubara imyaka isi yacu ifite uzasanga uyu mubumbe dutuye hatari uwejo babara ku isi yabayeho mu myaka miliyaride enye na miliyoni 600 ishize. Inyandiko zitandukanye zirimo igitabo Cosmogonie ou la formation de la Terre cya Bonner Mansu zivuga ko umukungugu mwinshi wari mu isanzure wiyegeranije ugakora ikibumbe cy'umukungugu kinini cyane gifatanijwe na bya bikoma by'umuriro birukwa n'ibirunga. Mu guhora no gukonja kw'ibyo bikoma byakoze ikibumbe kinini kimeze nka biye gikozwe n'umukungugu n'ibyo bikoma byumye. Gusa icyo kibumbe cyari cyuzuyeho ibirunga byaciraga umuriro hirya no hino ndetse n'imyotsi. Kubera ibyo byotsi birumvikana ko icyo kibumbe cyaje kuva mu isi cyari gikikijwe n'ikirere cyuzuye umwuka udahumekwa kubera ibyotsi by'ibirunga, ariko ibyo byotsi by'ibirunga byaje gukora urume cyangwa se wa mwuka ushobora gutanga amazi cyangwa se nanone vapeur d'eau, kandi uvuze vapeur d'eau abavuze imvura. Imvura ikimara kugwa bwa mbere nibwo isi yahise itangira guhinduka isi dutuyeho uyu munsi. Ikirere gihita kireka kuba umukara ahubwo gihinduka ubururu nk'uko tukibona uyu munsi. Intambwe ya mbere yo kuvuka k'ubuzima. Ubuzima bwaje kugaragara kuri uyu mubumbe mu myaka miliyari 6 ishize mu nyanja binyuze mu dukoko cyangwa se bakteri twa tundi tudapfa kuboneshwa ijisho. Iyi migabane dutuyeho yiremye mu myaka miliyari 2 na miliyoni 500 ishize. Imigabane reka tuyivugeho. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Uyu mubumbe dutuyeho witwa isi ni umubumbe nyine umwiburungusha urumeze nk'umupira bakina udafite ikintu na kimurambitseho kubera kuri mu isanzure mu busa. Uramutse uhaze igipurizo ukakirekurira mu kirere ukabona uburyo gitembera mu kirere ni nako isi dutuyeho imeze. Ikaseho imigabane itandatu: Asia, Afrika, Amerika, Uburayi, Antarctique na Oceania. Kuri uyu mubumbe turayibona uko ishushanyije aho umuhera naho ugarukira kubera ko henshi hagiye hatandukanijwe n'inyanja. Hashingiwe ku bitekerezo cyangwa se teori witwa Alfred Wegener, iyi migabane dutuyeho nk'uko tuyizi yikase cyangwa se yiremye gutya mu myaka miliyoni 200 ishize kubera ko mbere yaho iyi si yari ifatanye idakaseho iyi migabane dutuyeho igitandukanijwe n'amazi magari. Kuri buri mugabane cyangwa se ku isi ahangaha dutuye twanubatse amazu hari ibice by'ingenzi bitatu. Hari icyo bita croûte terrestre ariho hano dutuye kikaba igice kiri mu cyitwa lithosphere. Umanutse hasi mu birometero 100 munsi y'ubutaka hano hatangirira icyitwa manto iri ku cyitwa asthenosphere. Ni igice cy'isi gishyushye kubera ko gifite degrés Celsius 2700. Hashize igihe kinini dutekereza ko hano muri manto ku bushyuhe bungana uku amabuye n'ubutaka byaho bishonga bigahinduka igikoma cy'umuriro. Nibyo niko byakagenze, ariko kuri ubu bushyuhe bwa degrés Celsius 2700 haba hari ingufu zisoni ku bushyuhe arizo bita pression zikubye inshuro 2500 ingufu z'ubwo bushyuhe. Muri manto niho hari ibyitwa plaque tectonique. Plaque tectonique wazigereranya na tapi iyi migabane yacu iteretseho. Ni nka tapi ariko zigenda zikava ahantu hamwe zikajya ahandi, ni ukuvuga ko zidahagaze ahantu hamwe. Iyo zigiye zikagonga na rebyiri haba ibyitwa umutingito w'isi. Kubera yuko zigenda twamaze igihe kinini dutekereza ko muri iki gice cy'isi cyitwa manto ari mu nyanja y'ibikoma by'umuriro. Nibyo hari amabuye ashyushye ariko ataragera ku rwego rwo gushonga ngo abe igikoma burundu, gusa nayo aba yenda kuba igikoma ariko haba hakirimo amabuye. Aya mabuye ajya nyeganyega kava hari kubera ubwo bushyuhe, hanyuma uko agenda agahindura imiterere cyangwa se forme kubera ko ibuye riba ryahiye hahandi ritakiribuye bitewe n'uko riba rishobora kuvunguka cyangwa se guhindura imiterere. Nk'uko bigenda buri gihe mu bugenge, ahantu hari ubushyuhe umwuka waho ushyushye urazamuka ukonje ukamanuka hasi. Aha naho niko bigenda, maze uko umwuka ushyushye uzamutse ukazamukana n'amabuye ashyushye ukonje ukamanukana n'akonje. Izi ngendo z'aya mabuye bazise convection, nizo zituma ya matapi duteretseho cyangwa se za plaque tectonique zigenda. Uko niko bavuga ko iyi migabane dutuyeho yikase. Hasi mu kuzimu aho inyanja y'igikoma cy'umuriri ni mu gice cya gatatu cy'isi aricyo cyitwa noyau cyangwa se munda y'isi. Ni igice kigizwe n'amabuye y'agaciro ya fer avamo ibyuma ndetse na nickel. Hari degrés Celsius zirenze 2700 z'ubushyuhe. Kuri ubu bushyuhe ayo mabuye arashonga akaba igikoma cy'umuriro, bivuze ko iki gice ari inyanja y'igikoma nka cya kindi birunga biruka.
gusa aha ubwoko bw'umuyaga buhura n'uwo muriro bigakora ikitwa effet dynamo ari nabyo bikora rukuruzi y'isi imbaraga zituma dusimbuka mu kirere tugasubira hasi ku muvuduko munini zituruka muri kuno kuzimu ibi byose tubivuze kugira ngo tubanze twumve neza imiterere y'isi ndetse n'ibice biyigize n'imikorere yabyo kugira ngo tubone uko tuvuga ku ngingo yavuzweho igihe kinini yuko uyu mubumbe dutuyeho witwa isi waba urimo gukura mu bunini Harabahanga mu bumenyi bw'isi bavuga ko uko isi yanganaga mu myaka 100 y'amamiliyoni ishize atari ku kingana uyu munsi. Isi yaba irimo gukura ikaze. Uramutse wumvise ibikorwa bibera mu bice by'isi byo munsi yacu ushobora gutekereza ko twakabaye tubyumva cyangwa se tukagira icyo tubimenyaho. Kumva ko munsi y'ibirenge byacu hari inyanja y'umuriro kandi hakaba ibimeze nk'amatapi cyangwa singati imigabane yacu iteretseho zihora zigenda tukazumva gusa ari uko zisekuranye byumvikana nk'aho twakabaye tubyumva gusa nubwo uyu mubumbe dutuyeho ari muto mu bunini ariko ubunini bwawo ubupimye ku bunini bw'abantu uhita ubona ko hari impamvu ifatika yo kutamenya ibibera munsi yacu ikirombe gicukurwamo amabuye y'agaciro kirekire ku isi ni cyo ahitwa Tautona ni muri Afrika y'Epfo gifite ibirometero 4 by'ubujyakuzimu umwobo muremure umuntu yabashije gucukura muri iyi si wacukuwe mu Burusiya mu 1989 ufite ibirometero 12 by'ubujyakuzimu kandi côte terrestre cyangwa se igice cya mbere kibanza mu bigize isi kiri hagati y'ibirometero 30 umanuka hasi mu kuzimu nkuko buri wese muri twashobora kubyumva ibintu bigenga iyi si bigatuma yitwara uko yitwara rimwe na rimwe ikadutigisa ubundi gashaka kuturigisa ubundi kiyasuka ibishaka bibera ahantu tudashobora kugera inkuru abantu bavuga yuko uyu mubumbe w'isi ukura nimwe mu nkuru zishaje mu bihumbi by'imyaka bishize abantu batangiye kubara igihe bashingiye ku muvuduko isi koresha mu kwizengurukaho rotation batangiye kubara igihe banareba uko ibicucu by'ibintu izuba rimurikaho bigenda byimuka igihe isi koresha yizengurukaho yitegeye izuba ikava ahantu hamwe ikaza kuhagaruka ku munsi ni ukuvuga ikava ku murongo muganda umwe witwa tropique ikaza kugarukaho ni igihe cyitwa jour solaire uyu munsi hariho amasaha bita horloge atomique ubwoko bw'amasaha bari igihe mu buryo bupimye kandi budahusha ku buryo isegonda bashobora kuricamo uduce ijana isaha ishobora gupima iby'igihumbi by'isegonda aya masaha niyo afite ubushobozi bwo gupima mu buryo buhamye umuvuduko isi ikoresha yizengurukaho akabikora hashingiwe ku isaha ngenga masaha Dr. Alfred Bosch ni umuhanga mu bugenge isegonda ni urugero fatizo rw'igipimo cy'igihe dukoresha guhera nibura mu mwaka w'igihumbi 1900 isegonda ribarwa hakurikijwe umuvuduko w'isi mu kwizengurukaho uwo muvuduko nawo ugenda uhindagurika ku ruhande rumwe bitewe n'uko ivumbagatanya kw'inyanja gutuma umuvuduko isi ikoresha yizengurukaho ugabanuka ku rundi ruhande bigaterwa n'ihindagurika ry'ukwigabanya k'uburemere bw'ibiri ku isi ndetse n'ibiri mu isi ibi byose Bosch yavugaga bituma buri mwaka nibura isi itakaza isegonda rimwe mu gihe yakoresheje ubushize ikora urugendo rw'umwaka wose rwo kwizengurukaho mu myaka 30 ishize byasabye ko nibura buri mezi 18 hongerwa isegonda rimwe ku isaha ngenga masaha ni ukuvuga ko n'igihe ngenga masaha isi igenderaho ni ukuvuga ya saha twebwe bidusaba kongeraho amasaha abiri bitewe n'aho u Rwanda ruherereye igenda yiyongeraho isegonda rimwe buri mezi 18 bitewe n'uko isi igenda igabanya umuvuduko ikoresha mu kwizengurukaho iri segonda rimwe twongeraho buri mezi 18 ni amasegonda 0.7 buri mwaka urangiye uburusho washize amasegonda 0.7 bivuze ko nko mu myaka miliyoni igiye kuza dushobora kuzajya tugira umunsi ufite amasaha 25 hari abashakashatsi bakoresheje iyi mibare babona ko mu myaka miliyoni 900 ishize umunsi umwe wagiraga amasaha 18 Professeur Constantin Mel umuhanga mu bugenge yize bihagije ku kugabanuka k'umuvuduko w'isi mu kwizengurukaho we ntabwo yitaye gusa ku buryo inshinge z'isaha zigenda ahubwo yanitaye kuri buri kintu gishobora kuzenguruka nk'urugero mu mukino bita patinage artistique abareba imikino ya olympique uyu barawuzi ni kwa kundi umuntu yambara inkweto zifite amapine none hakajya yikaragira aho ari atava aho ari kandi akikaraga ku muvuduko munini ari nako agenda akora ibimenyetso bitandukanye by'ibinyampande akoresheje amaboko ye n'amaguru akajya azamura akaguru kamwe akakageza mu kirere akandi kari hasi karimo kwikaraga
umuntu ukora uriya mukino iyo yiyegereje amaboko ntayatege none hakikaragira aho ari yikaraga ku muvuduko munini kugabanya umuvuduko we bimusaba kurambura amaboko akayatega agahita agabanya umuvuduko yikaragagaho ibi rero nibyo bavuga ko birimo kuba kuri uyu mubumbe dutuyeho uri muraguka bigatuma ugabanya umuvuduko ukoresha mu kwikaraga cyangwa mu kwizengurukaho ukurikije itegeko rigenga kwikaraga kw'ibintu bitavaho biri ukugabanuka k'umuvuduko buri gihe kugendana no kwiyongera k'ubunini bw'ikintu cyikaraga kuri iyi ngingo kugabanuka k'umuvuduko w'isi guterwa no gukura kwayo tubishyize mu mibare tubona ko kugabanuka kw'amasegonda 0.7 buri mwaka kungana no kwiyongera k'umuzenguruko w'isi wa santimetero 19 buri mwaka muri make nk'uko yabivuze isi igabanya umuvuduko igendaho kubera kwigendikura ikintu cyose kinini kigenda buhoro ugereranije n'igito gusa gukuraho santimetero 19 buri mwaka ntabwo ari ingingo yahurizweho n'abamenyi b'isi benshi uyu munsi nibwo hashize imyaka 50 abantu babonye ubushobozi bwo kwitegereza umubumbe bavukaho bakawitegereza bari mu isanzure hashize imyaka 50 yonyine abantu babonye ubushobozi bwo kuva ku isi bakayirebera hanze yayo maze nyuma bakayigarukaho imyaka 50 ni igihe gito cyane ukigereranije n'amateka y'isi kuko ifite imyaka 2.6 billion. Gusa nubwo imyaka 50 ari mike yazanye ubuhanga bwo gupima buri kintu cyose uyu mubumbe ushobora gukoraho amakuru menshi yabonetse muri ubu buryo yatumye NASA ikigo cy'abanyamerika cy'ubushakashatsi mu by'isanzure ikora ikarita igaragaza neza imiterere y'uyu mubumbe ni ikarita igaragaza aho buri mugabane uhanira imbibi n'undi NASA yafashe amafoto y'umubumbe yashyira ku rupapuro rurambuye itwereka umubumbe nka kwa kundi umuryango w'abibumbye werekana mu kirango cyawo mu buryo burambuye apana umubumbe umeze nka balo aya mashusho ya NASA yagaragaje ko mu nyanja ya Pasifika igice cyo hejuru cy'isi kibanza cyakindi kitwaye corse terrestre buri mwaka kifunguraho cyangwa se gisadukaho santimetero 15 hari umututu uyongeraho santimetero 15 buri mwaka mu nyanja ya Atlantike ho isi yifunguraho santimetero ziri hagati y'eshatu n'enye buri mwaka hano muri izi nyanja isi irasa n'irimo gucikamo ibice kandi aho isadutse hakazamukamo imyotsi nk'iyo mu birunga ibyo bavuga by'uko umubumbe wacu waba urimo gukura byaba ari byo umuhanga mu bugenge n'ubumenyi bw'isi Paul Lowman ni umwe mu bakoze ikarita ya NASA igaragaza ibi byose numwe mu bashakashatsi bemera cyane ko munsi yacu mu gice cy'isi cyitwa manto hari ibimeze nk'amatapi cyangwa se fondation imigabane yacu iteretseho byitwa plaque bihora bigenda anatekereza ko isi igenda yiyongera mu ngano atekereza ko mu majyepfo y'inyanja ya Pacifique hari cyitwa dorsal de Nazca n'umututu munini wacitse hasi kundi bayinyanja ukora ikitwa subduction subduction ni igikorwa cyo kuba izi plaque cyangwa se bya bimeze nk'amatapi imigabane iteretseho bihora bigenda cyangwa se bireremba kuri magma cyangwa se kubikoma by'umuriro hari igihe bigongana ari bibiri iki gihe iyo bigonganye biteza umutingito ariko bavuga subduction iyo bigonganya kimwe kikinjira munsi y'ikindi bikaba nk'ibigerekeranye ho gato ubutaka buri hejuru yaho byahuriye cyangwa se byuriraniyeho iyo atari mu mazi buhita buzamuka bugakora ubutumburuke burebure aribyo byitwa umusozi niko imisozi yose yagiye ivuka ibi bishobora kuba byarabayeho cyane muri aka gace dutuyemo akaba ariyo mpamvu turi igihugu cy'imisozi igihumbi bitewe n'uko izi ngendo za plaque munsi y'ubutaka dutuyeho zidahagarara n'ubu zigikomeza kugongana imwe ikinjira munsi y'indi na n'uyu munsi hari ahantu hakivuka imisozi nko mu ruhererekane rw'imisozi rwa Himalaya muri Aziya na n'ubu haracyavuka imisozi mishya rimwe ushobora kuzasanga ahantu wari uzi kera ari ikibaya wazahagaruka mu myaka nk'ibiri ugasanga haje umusozi muremure udapfa kurirwa n'ubonetse wese plaque cyangwa se bya bimeze nk'amatapi imigabane yacu iteretseho bigenda ku muvuduko muto cyane bikora urugendo rwa santimetero ziri hagati y'ebyiri n'eshatu ku mwaka uyu ni umuvuduko urwara rw'umuntu rukoresha rukura niyo mpamvu utazigera urubona rurimo gukura ibi nabyo ntushobora kubyumva keretse igihe bigonganye iyi subduction yo muri Pacifique n'uku gusekurana kwa plaque zaho bisobanura imitingito ikunda kuba muri iki gice cy'isi by'umwihariko mu bihugu bya Aziya byegereye inyanja ya Pacifique
byose bibera hasi mu birometero 500 munsi yaho inyanja igarukira no munsi yaho dutuye. Abashakashatsi bose bemeza ibi bashingira kuri teori cyangwa se ku mahame ya Alfred Wegener, umudage wavumbuye ibirebana n'ivuka ry'imigabane dutuyeho. Wegener yagaragaje ko iyo ufashe ikarita y'isi ukayitegereza ubona ko ibice by'amajyepfo ya Afrika na Amerika iyo byegeranije ubona ko kera byari ahantu hamwe, buri kimwe ubona ko kiburi kindi. Ni nk'uwakwereka igiti batemyeho akakwereka nibango ryakivuyeho, ugerageje kurisubizaho rikwira neza neza hahandi hatemye ku giti ku buryo ubisubiranije nta wabimenya, uhita ubona ko ryabango rihakwiriye neza. No kuri iyi migabane yacu niko bimeze, nkuko bivuga ukuye inyanja ya Atlantike ukagenda ukomeka Afrika kuri Amerika cyangwa se Amerika kuri Afrika, byahura neza neza. Wegener yavuze ko iyi migabane dutuyeho yahoze ikoze umugabane umwe witwaga La Pange hashize imyaka 300,000. Umugabane wose umwe wari ku isi uko wakabaye witwaga La Pange. Igice cyawo cy'amajyaruguru kiri mu Burayi na Amerika y'amajyaruguru n'igice cy'Aziya ya ruguru kitwaga L'Eurasie, mu gihe igice cyo hepfo kirimo Afurika na Amerika y'amajyepfo kitwaga Gondwana. Ni ukuvuga ko Pange yari igizwe n'ibice bibiri ariko nabyo bifatanye, L'Eurasie na Gondwana. Isi wari umugabane umwe munini ukikijwe n'inyanja imwe ya rutura. Umubumbe w'isi muri iki gihe wari muto ku rwego tutigeze tubona unganuko. Umushakashatsi witwa Otto Christoph Hilgenberg ni umwe mu bakujije kandi bakamamaza iki gitekerezo, yanacyanditseho igitabo yise La Terre en Expansion. Muri iyi teze cyangwa se iki gitabo cy'ubushakashatsi, Hilgenberg avuga ko hari 200,000,000 y'imyaka ishize uyu mubumbe dutuyeho witwa isi wari ufite ingano ya 1/2 cy'uko ungana uyu munsi. Impamvu y'ubu buto yari uko imigabane yose igize isi yari ifatanye, noneho inyanja ikaba ku ruhande. Isi yari imeze nk'ikirwa ariko nyuma yo kwitandukanya buri hagati y'imigabane hakajyamo inyanja, byatumye uyu munsi uyu mubumbe uba munini. Ni nko gufata igiprizo ukagishushanyaho imigabane uharangiza ukagihagamo umwuka, uko kibyimba kiba kinini niko ya migabane washushanyijeho nayo igenda iba minini, kandi intera iri hagati y'umugabane n'undi nayo ikaba nini cyane. Inyandiko zirenga 1,000,000 zasohowe kuri iyi ngingo mu myaka y'1930. Reka twemere ko isi ishobora kubikura, bibaye ari byo se byaba biterwa n'iki? Ibisobanuro kuri iyi ngingo byo ntibibura. Mbere na mbere bavuga ko ubushyuhe bwinshi buri mu nda y'isi ari bwo buyibyimbya. Mwibuke isi iteye nka balo, twebwe abayituyeho aho dushinze ibirenge ni hariya kuri balo nyine, ni naho twubatse amazu yacu. Mu butaka hasi cyane ahari bya bice by'isi twavuze za Crute, Manto na Nuayo, ubwo ni ukuvuga mu butaka nyine ni hariya ducukura, ni muri balo nyine. Ni nkuko wakwerekeza hahandi muri balo hajya umwuka. Umubumbe w'isi rero ubushyuhe bwawo buri mu nda yayo nka hariya hajya umwuka muri balo. Ubwo bushyuhe nibwo batekereza ko ari bwo buyibyimbya ku buryo hirya no hino ku isi tubona ahantu hiyashije ibihavu bipima ibirometero by'umurambararo n'uburebure. Hilgenberg we yatekerezaga ko ibimenyetso byoherezwa n'ibyitwa Terre cosmique nabyo ari bimwe mu bituma isi ikura. Mu myaka myinshi abantu batekereje ko ubutaka bushobora kuba inzira nziza y'urumuri, ko bushobora gutwara urumuri. Prix Nobel mu bugenge we yemeje ko ubushobozi bw'isi bwo gutuma ikintu gifite umubyimba n'uburemere iyo kizamutse kikava ku isi cyongera kikahagaruka ari byo bita gravite, ngo yagiye igabanuka uko isanzure ryagiye rikura mu bunini. Uyu we ni Professor Hans Haber, ni umunyabugenge w'umudage, nawe ntabwo avuga ibitandukanye n'ibya Paul Dirac. Niba uyu munsi uburemere bw'ibintu butuma isi bikurura ari byo bita gravite bugenda bugabanuka buhoro buhoro, ubwo ingufu zituma ibice bigize isi biguma hamwe nazo zirahinduka, ushatse wavuga ko ibigize isi bigenda byitandukanya buhoro buhoro. Muri iyo nzira rero wavuga ko isi ikura. Et c'est dans cette mesure qu'elle grandit. Nibyo mwabyumvise neza. Harabahanga mu bugenge bemeza ko uyu munsi isita gikurura ibintu biremereye nkuko yabikoraga mbere. Iyo usimbutse umara umwanya munini mu kirere kurusha uwo washoboraga kumarayo mu myaka 200,000 ishize. Muri iki gihe ku isi habaga inyamaswa zitabonwe n'umuntu n'umwe muri twebwe. Dinosaur.
inyamaswa nini zabaye kuri isi. Niba mu gihe cyazo isi yari ifite gravite nini cyangwa se yari ifite ubushobozi bwinshi bwo gukurura ibintu biremereye, biragoye gusobanura impamvu izi nyamaswa zanganaga uko zanganaga. Ku muyobozi w'inzu ndangamurage ya Zenkenberg, ibi ntabwo byumvikana neza. Ni Dr. Bernd Herkner. Niba isi yarakururaga ibiremereye ku muvuduko munini mu gihe cya za dinosaur, biraza kuba ikibazo gusobanura ukuntu izi nyamaswa zanganaga kuriya. Byari kuba byumvikana y'izi nyamaswa ziza kuba zari nto cyane. Njyewe nk'umuhanga mu by'ibisigazwa bya bimwe mu bigaragaza amateka, ntekereza ko iyi ngingo ifitanye isano n'imiterere y'izi nyamaswa. Biroroshye kubyumva. Dinosaur ntabwo zari zifite imiterere nk'iy'izindi nyamabere. Nta kintu na kimwe cyashoboraga kuzibuza gukura. Les dinosaures n'étant pas bâtis comme des mammifères, rien ne les empêchait de grandir. Dinosaur nini yabayeho yapimaga nibura toni ijana. Toni ijana ni ibiri bihumbi ijana. Ntabwo tuzi impamvu izi nyamaswa zakuze bingana uko mu gihe isi yari ifite ubushobozi bwinshi bwo gukurura ibintu biyiriho biremereye. Zakabaye zararigishijwe n'uburemere bwazo. Ibikanka byazo byabaga bifite nibura toni 20, ntago byakabaye byarashoboraga kwikorera toni 80 z'inyama zazo. Nubwo gravite cyangwa se ubushobozi bw'isi bwo gukurura ibiremereye bwari bwinshi muri iki gihe, ariko ibyitwa pesanteur ariyo rukuruzi nyirizina y'isi yo yari nto cyane muri iki gihe. Iyi niyo mpamvu izi nyamaswa zanganaga uku nguku zashoboraga kuguma ku butaka ntizirigite kandi zipima ibiro 100,000. Uyu munsi yirukuruzi cyangwa se pesanteur yamaze kwiyongera ugereranije n'icyo gihe. Uyu ni Professeur Constantin Meil, umuhanga cyane mu bugenge. Ndatekereza ko rukuruzi y'isi yiyongereye kuva igihe dinosaur zaviriye ku isi. Kuri njye ni ibintu byumvikana cyane. Igisobanuro cyabyo cyumvikana ni uko ubunini bw'isi bwiyongereye. Ni ukuvuga ko uyu munsi isi ifite ubushobozi bwinshi bwo gukurura kurusha mu myaka ya kera kubera ko yakuze. Ukurikije ibyo Professeur Meil yavugaga, niba ubunini bw'isi bwiyongera rero, ubwo iyi si yaba ifite ibintu irya cyangwa se ibintu biyinjiramo bikayikuza, ibintu tutazi. Isi ibaye hari ibintu biyinjiramo bikayikuza, byaba bituruka mu isanzure. Abashakashatsi mu by'isanzure bavumbuye ko hari ubwoko bw'uduce duto cyane turushwa ubunini n'umukungugu duturuka mu isanzure tuvuye mu ihindagurika rya atome cyangwa se bimwe mu bigize inyenyeri n'izuba, tukaba uduce cyangwa se ibyo bita particules élémentaires ziswe neutrino. Izo neutrino ni uduce tw'izuba n'inyenyeri tutagira ikimenyetso na kimwe cy'amashanyarazi kandi tukagira ubunini butagaragara. Ibi bituma zimanuka zikanyura hano ku isi nta kintu na kimwe kizitangiriye, nta n'ikimenye ko zahanyuze, zikamanuka zikajya mu nda y'isi mu butaka, zikajya mu mutima w'isi cyangwa muri noyau, zigahindura imikorere ya noyau. Umushakashatsi wa mbere wagaragaje ko neutrino ari ubwoko bw'imirasire buva mu isanzure bukinjira mu nda y'isi bigatuma ikura ni umunyaserbia Nikola Tesla. Mu 1884 Tesla yimukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika guturayo. Akigerayo yahise atangira guhangana na Thomas Edison wavumbuye ampule y'itara. Uyu yavumbuye ubwoko bw'amashanyarazi aho ibimenyetso bitanga amashanyarazi bizwi nka electron biva mu ruhande rumwe rw'igitanga amashanyarazi bikajya mu rundi nta kibitangiriye, bigakora ubwoko bw'amashanyarazi bwitwa alternative. Tesla yari afite impamyabumenyi zirenga 700. Urukiko rw'ikirenga rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwamufataga nk'aho ari we wavumbuye technique ya radio. Ariko abantu benshi ntabwo bari bazi byinshi ku buzima bwe n'akazi ke. Zurich mu Busuwisi ubwo hizihizwaga imyaka 150 ishize avutse, Professeur Constantin Meil wari watumiwe na Tesla Society, umuryango wamwitiriwe, yibukije abantu inkuru yigeze kwandikwa na New York Times ku itariki ya 6/2/1932. Muri iyi nkuru Nikola Tesla yavuze ku bwoko bw'imirasire iva ku zuba, ikaba imirasire igizwe n'uduce duto cyane tutagaragara, ariko uwo murasire ukaba ufite ubushobozi bwo kunyura mu kintu gifite umubyimba upima 1,000,000 km². Imirasire ya za neutrino niyo yonyine yujuje ingingo ziyemerera kuba yanyura mu kintu ikagihinguranya. Ni imirasire iva mu isanzure ikanyura mu isi igahinguranya mu nda yayo. Tesla yavugaga ko imirasire yihuta kurusha urumuri. Iyi niyo ngingo yatumye Tesla na Einstein badacana uwaka mu buzima bwose babayeho.
Tesla yahise yubaka ubwoko bw'amashanyarazi anyura mu muyaga aho kunyura mu nsinga. Mu 1898 mu busitani bwa Madison Square muri New York, Tesla yeretse abasirikare barwanira mu mazi b'Abanyamerika uburyo batwara ubwato batabukozeho, ahubwo bagakoresha telekomande ikoresha onde radio cyangwa si imirasire ikoresha ingufu z'amashanyarazi. Ibyitwa onde electromagnétique ni imirasire itagaragara birumvikana ariko inyura mu nzira imwe ishobora kugenda ku murongo umwe, banayita onde transversale. Bitandukanye n'ubundi bwoko bw'imirasire cyangwa se imitingito y'ubusa cyangwa se nanone imitingito y'umwuka iboneka nka kwa kundi ujugunya kabuye mu mazi ukajya ubona utuntu tw'utuziga dushoreranye kamwe inyuma ya kandi. Ziriya nazo bazita onde ariko zitari transversale kuko zo zisa n'izikwirakwira hose. Ijwi naryo n'ubwoko bw'umutingito cyangwa se onde. Niba intare ishobora kuvugira hangaha ukumva aho uri haratigise, birumvikanisha uburyo ijwi naryo ubwaryo ari onde cyangwa se umutigito w'ubusa umwuka cyangwa nanone ubwoko bw'umurasire. Ubu bwoko bw'umutigito w'ijwi rero nibwo Tesla yakoreshaga mu gutwara ubwato hakoreshejwe telekomande cyangwa se gukoresha amashanyarazi atanyuze mu mugozi. Ubwato bwagombaga kuba bufite moteri isohora ijwi rivuga cyane kandi bukaba bufite antenne isohora ibimenyetso bijyana ubutumwa cyangwa se nanone onde. Telekomande nayo yasohoraga onde cyangwa se ibimenyetso by'umuyaga bikorana n'ibimenyetso byasohowe n'ijwi rya bwa bwato bikanyura muri antenne ya bwa bwato, maze iyo telekomande ikajyana ubwato aho nyira bwashaka. Tesla yanavugaga ko ibi bimenyetso bisohorwa n'ubu bwato bishobora gusohoka ari ama electron asanzwe atanga amashanyarazi ku buryo ushobora gushyira ampule yabugenewe ahantu runaka mu busa cyangwa muri vide, ariko hari ibyo bimenyetso ryatara rigahita ryaka ridacometse ahantu na hamwe. Iyi niyo ngingo Nikola Tesla yashingiyeho yemeza ko ingufu z'amashanyarazi zishobora kuva mu isanzure zikanyura mu isi zikajya mu nda yayo zikayikuza neutrino. Hari igihe teori cyangwa se iki gitekerezo cy'uko uyu mubumbe urimo gukura cyavugwaga cyane mu isi y'abahanga mu bumenyi bw'isi ndetse no mu mashuri barabyigishaga. Uyu munsi mu bumenyi bw'isi bahagaritse kukivugaho nk'uko bakivugaga mbere, kubera icyo abashakashatsi mu bumenyi bw'isi n'ubugenge bahagaritse kuvuga kuri iyi ngingo y'uko isi yabikura. Nuko ari ikinyoma cyangwa se nuko bitanashoboka? Ni nada dusoreje ikiganiro waruziko cyo kuri uyu munsi, ndabashimiye.